Narabyaye, ndapfiriye muri Sawudiya, ndapfiriye muri Sawudiya, papa na mama. Abantu bagomba kumfata ku mugoroba ku ngufu, mu gitondo ku ngufu, bayamomoreye impunzi. Ejo umuhungu wewe yafatiye muri dushe yanyambuye neza, agira ayishireyo, nca ndyama hasi, yamfasha mbere hasi. Ndabasuhuje nanone, ni Ubumuntu Empire. Uyu munsi nje kuvuga ku bibabaje, kuri videwo zibabaje nakusanyije z'abantu bari gutakamba bari muri Saudi Arabia. Videwo z'abakobwa bari kurira, videwo z'abakobwa bafatwa ku ngufu buri munsi, videwo z'abakobwa bakandagirwa uburenganzira bwabo bwose bakabwamburwa rwose. Saudi Arabia byo noneho birarenze, Saudi Arabia birarenze, ntabwo ari nk'ibya bindi byacu bya Dubai tuba twiririshwa. Saudi Arabia birarenze cyane cyane ku badamu ndetse n'abakobwa baba bagiye kuronderayo cyangwa se gushakishirizayo imibereho. Bafatwa ku ngufu rwose, barahohoterwa mu buryo bukomeye. Ndagira ngo ukurikire izi videwo, hanyuma uze kuba wazisharinga ku bantu bagiye batandukanye, rwose wenda byazadufasha kuba twagabanya, byagabanya umubare w'abantu baza guhangayikira inaha, cyane cyane muri bino bihugu by'Abarabu. Twizeye ko ariho wenda babona ubuzima, ugasanga nk'umumama yasize abana, yasize umugabo, yasize buri kimwe ngo agiye kuba yashakisha uburyo bazabaho, ariko rwose yagera muri Saudi Arabia cyangwa se muri bino bihugu by'Abarabu especially, ugasanga afatwa nabi, ugasanga ni wa muntu ufatwa ku ngufu mu gitondo na nimugoroba, ni wa muntu uhora arira aho yakabaye wenda yiturije, yibereye iwe, yishimye, arya wenda icyabonetse. Urumva ni ayo mavidewo rero, ni amavidewo nagiye nkusanya rwose agaragaza ibibi bikorerwa cyane cyane abakobwa n'abadamu baba bagiye kurondera ubuzima muri Saudi Arabia. Iyi videwo isharinge ku bantu bawe rwose, bizagabanya umubare w'abantu baza guhangayikira inaha. Reka mukurikire izo videwo murebe ukuntu abantu bahangayikiye inaha, ndetse na bariya bari kukubwira ati ngwino Saudi Arabia, ngwino Saudi Arabia, wenda izo videwo zikubera isomo. Sinzi impamvu tutaguma mu bihugu byacu, sinzi impamvu twizera ko wenda hanze ariho hari ubuzima, sinzi impamvu rwose, kuko impamvu njyewe mbona ko hanze atariho hari ubuzima, ibaze uje nta muvandimwe uhafite, nta muryango uhafite wenda usanga ukwakira, urumva uje mu muyaga, uje kuri connexion, uje baguhamagaye, ntuzi ngo umpamagaye akora iki, ntuzi ngo umpamagaye abahe, ntuzi ngo se aranyakira hehe, aranshyira he, ndasabwa iki kugira mbeyo, urumva ibyo byose rero byagatumye twigumira rwose mu gihugu. Niba ukunda ubuzima bwawe, ntabwo numva ko kuza muri aya mahanga wenda udafite n'amakuru ahagije aribyo byakugira urenze. Reka rero tube nk'abakurikira ayo mavidewo, tuze no kuyasharinga ku bandi bantu. Ciao. Ni ukuri kw'Imana, muraba aha hantu, ahantu nk'aha, murabe vraiment, mundabire kabisa aha hantu twege tugiye kuryama, ngo tuge ngo turunge, ngo igihugu kiturungitse kurondera ubuzima. Muraba aha hantu kabisa, urumva ni ahantu nyene bakorera mu gikoni. Raba, twaje turi abantu 10, dushikiye ahantu mu gikoni hameze nk'uku, batanu bararyamye, abandi barahagaze. Raba he ehe, raba n'ukuri mundabire aka kamaramaza aha kagaragara, mundabire, mundabire, tugire kuri rubusa, tugire no kuza turaryama hasi, tugire no kutoza turaronka akazi, tugire no guhendwa nuko twarungikiwe mu mabosi, kumbe twaguzwe na batugurishije ku ma ofisi tutazi. مالك مالك مالك، ها مالك، مو في، بسم الله بسم الله بسم الله. مسلم هذا، مسلم مسلم هذا، اوكي. تنزانيا؟ تنزانيا بس تنزانيا؟ استغفر الله العلي العظيم، استغفر Mutoyi cyakwatindebe nokuba kumajyanga nengweyo maze nanjirinde mazina atandika okunkuba nangamba bavave yamugenda fa ankubye mpulira bubiyima ankubye mpulira bubiyima ankubye mpulira bubiyima. Bana kakana. Mama! Mama! Wait. N'abagabo n'iteka sangwa n'ukwezi sangwa n'amahoro meza. والله على وشك يعني. هرسل لك الفيديو دحين. يا اخي الناس اللي في الرياض سمعوا التجديد حقتهم الصوت والله حسن. تدري ان دي تاني مره ارجع لهم؟ Ndakeka video mwazibonye, ndakeka video mwazibonye rwose. Ni kuriya abantu babayeho Saudi Arabia, ni kuriya batabaza, ni kuriya bafatwa ku ngufu, ni kuriya bahangayikishwa n'abitwa ngo ni ababose babo. Mbibutsa ko abakobwa Saudi Arabia baba bagiye gukora imirimo yo mu rugo, baba bagiye gukora imirimo yo mu rugo, babahamagara bababwira ati rwose muze muze mukore imirimo yo mu rugo, muzajya muhembwa, bakabizeza ibintu byinshi by'ibitangaza bitandukanye nk'uko natwe nyine bajya babitwizeza, ukaza nyine wumva koko aho ugiye kuba ugiye uzabaho neza. Cyane cyane dushyirwa n'ikintu cyitwa ko mu mahanga ari ahantu heza, kuko nukubwira iti ngwino ntabwo ubitekerezaho kabiri, birangira nyine uje, birangira uje. Ariko ni ukuri icyo nakubwira, niba uri umumama, niba uri umukobwa, ukaba wenda ufite uko ubayeho mu gihugu cyawe, ufite uko ubayeho mu gihugu cyawe, nagusaba ko utagira ukubeshya cyangwa se hatagira ukuriganya ngo akujyane muri Saudi Arabia, ukuriganya ngo akujyane muri Saudi Arabia. Guma mu gihugu cyawe, rondera. Buri muntu buriya aba afite igeno Imana yagiye imugenera, usibye ko wenda twe twirukankira kubona byinshi byiza mu gihe gito, kandi baravuga ati haraka haraka haina baraka. Rero icyiza nabona cyangwa se icyiza numvaga twakora ni uko wenda waguma aho uri, ugategereza, ugapambanira mu gihugu cyawe, kuko hari ibyo njya mbabwira, iyo ufite umutekano, iyo ufite amahoro, n'iyo nzara erega uvuga ngo iba ngo inzara ngo muri Afurika, iyo nzara rwose ubasha kuba wanayinyuramo neza, kuko sinzi niba wenda ubaye ufite inzara muri Afurika, hanyuma hakaza kuza umuntu akaguha ibiryo, ariko akaguha bya biryo agukubita, akaguha bya biryo agutoteza, sinzi niba ko ibyo biryo hari icyo byakumarira, sinzi niba hari akamaro byakugirira. Ariko uriye dukeya twawe, ukoresheje udufaranga dukeya twawe wari ufite, ukaba wabaho, ntabwo rwose wazavuga ngo wapfuye n'inzara cyangwa se wapfuye nabi, uri mu gihugu cyakubyaye, ufite umutekano, wisanzuye, uvuga uti ndajya aha ngaha, aka kazi nkora ndaza kugakora muri ubu buryo, cyangwa se mvuye hariya mvuye, cyangwa se ndajya gushakisha muri iki gihe runaka, ariko utavuze ngo Ndi stuck ahantu hamwe. Ikindi kintu ugomba kumenya wenda kibera ku badamu n'abamama baba muri Saudi Arabia ni uko iyo wenda boss wawe agufashe ku ngufu, hanyuma mabuja wawe akabimenya ko nyine wararanye n'umugabo we, ikintu cya mbere akora ntabwo akureportinga, nta nubwo abigira ibya danger, ahubwo afata igipanga akagutemagura, akagutemagura. Ihangane, mugume mu gihugu, murere abana banyu mwabyaye, mwite ku bagabo, mwite ku bagabo, aho kugira ngo muze kuburira ubuzima muri biriya bihugu by'Abarabu, ibihugu erega sinzi n'impamvu wowe ubonye videwo y'uri guhohoterwa, ariko nta nubwo biguciye courage yo kuba wavuga uti: "Nanjye ndajyayo, nanjye ndajyayo." Urajyayo se uze ujye guhohoterwa? Nibyo uhisemo? Niba uri umumama, guma mu gihugu, wite ku bana. Urumva, icyo Imana yabageneye rwose kizagera, kizashyika. Ntitwihutire kwiyahura, ntitwiyambure ubuzima kandi tubona uburyo bwo kubaho. Murakoze.